byabagendekeye gute rero? Ikibazo twahuye naco cyabaye agahoma munwa natwe byadutangaje pe. Ndi umuntu utuye muri Nyanza ya Butare mu majepfo. Uranyumva ibyo mvuga ndi kubyumva mwahamagaje iki kibazo cy'ifamu yanje. Dore uyu mudamu wanje twashakanye, urugo n'urwanje, none ifamu urabona ni yanje rwose uri kureba, ariko inka zanje zatangaga umukamo zikabyara. None ubu ngubu inka zanje nta mutamo zigitanga, bo no kurambura zikaziraramburura. Ubwo nkarenganya abashumba karibo kibazo. Ubwo nza kuganira n'umufasha wanje ari ureba, bo namubwira nti ko ndi kubona iki kibazo gikomeye. Aza kumbwira ati natwe biri kuducanga. Bo ndavuga nti hari umuntu nigeze kubona ari kugaruza ibye kuri YouTube. Mubonye ari kugaruza ibye kuri YouTube, ndavuga nti rero mudamu wanje twashakanye, uyu muntu kubona nabonye ukuntu ari kugaruza ibye yaramaze guhomba byinshi. Ntinanje kubera nimero ze nazibonye, byabaye ngombwa ko ngira ute muhamagara. Muhamagaye turavugana, maze kuvugana nawe rero arambwira ati n'ikihe kibazo. Namubwira nti inka zabaye imiguta ziri gupfa, izindi nta mukamo zigitanga. Ati nico kibazo ufite? Nti mbo ati rero ntago mpari kuko nambonye kuri YouTube ohereza amafaranga ibihumbi 174 n'amafaranga n'ijana kutegereza nyuma y'iminsi 3. Nyuma y'iminsi 3 nibwo nzaguha igisubizo, nibwo nzaza kureba ikibazo uko kimeze. Babita bande kwanza? Nje banyita Leonard wo muri Nyanza mu majepfo. Uyu ni madamu wanje. Iterambere inka zanjye ziri guhirima zigapfa byose bikagira birampangakije cyane. Uyu muntu uri hano hejuru rero uyu nguyu uri hano mu giti, we afite ikihe kibazo? Ikibazo cyo muri mu giti nk'iyo famu nashagamo, ashanga harimo imishwi z'inkoko, ngashanga amagufa n'inyamaswa ntazi, ngasanga mu famu yanje. Bo ubwo uwo muganga tuvuganye kuri YouTube arambwira ati ibyo byose uzamenya igisubizo cyabyo. Igisubizo cyabyo rero nabonye kano kanya. Uyu mugabo mu iyo minsi 3 nagiye kubona bona ari hano hejuru mu giti. Abaturage baraza ati ni cyo kibazo. No umuntu umwe nabajije ati niko ndi kubona umuntu ari mu giti meze biti. Bati ashobora ko ari wagize ikibazo, ariko uyu mugabo uri hejuru mu giti byambere agahuma mu nwatsanga ni mukuru wanje rwose bwite. Sanga ni mukuru wanje bwite rwose. Icyo kintu cyambabaje cyane, byambabaje nagahinda rwose kuri njewe. Ubu mudamu wanje yifashe guca nawe yumiwe n'umuryango byose bumiwe rwose, byagitangaza. Impamvu hari rero nuko icyo kibazo nabwiye umuganga ati uwo muntu wakoze ibyo uzamubona. Namubonye kuri YouTube arambwira ati uwo muntu wakoze ibyo uzamubona mu iyo minsi 3. Ibyo bibazo wari ufite se wabikoraga n'uyu? Niwe nta wundi, ubwo ne wabikora kuko ari we nsanze hano mu giti. Kuko umuganga arambwira ati uwo muntu azagaragara ku manywa y'ihangu. None yagaragaye imbere y'abaturage bose uri kubareba. Ugisha umugabo muraho wa mugabo? Muraho neza. Amakuru ni meza. Kwita nde nano? Nitwa Dr. Onyango. Ubwa mbere duhuye ariko? Yego, nabwo ari ubwa mbere ngira ngo twarahuye ndimo kugarura inka z'abaterage muri Kirehe. Aba baturage ba hano Nyanza rero nibo bantuye nze kubafasha kubagaragariza umuntu ubarogera inka. Byagenze bite rero? Yego, aba bagabo bamamagaye, umugore we bamamagaye ku Cyumweru bambwira ko babangiriza amatungo amwe akapfa andi ntagira umukamo, barahora bashingura izindi bazirya. Barambwira bati rero ushobora kudufasha muganga. Ndabwira ntabafasha, ndababwira namusunika icyo bita umufuragiro kikubansi ko kibombe 174 n'ikicari kijana. Izo faranga rero iyo bazohereje tuzitangamwe ibitambo, imbuzi y'ibitanga, tugatanga amaraso n'itabi. Ibyo niko byagenze. Hama ndababwira ati mu iri joro tukivugana umurozi urahakata arahita afatwa. Yego nje nari nabibonye ko ari buze kubarogera. Uvuga ko ari uyu nguyu turi kureba uyu hano mu biti. Narababwiye ndamuheza ku ifamu yanyu. Yego gitondo rero babyutse yerekaniye basanga mu gatondo uko nabibabwiye umuntu arahari. Baramamagara ndababwira ni mutegereze iminsi 3 bari mu icyo giti. Iminsi 3 ishize uyu munsi kuwa gatatu nibo twagombaga kubonana. Haza nkamanura umuntu mu giti
kuko ni umuhemu arahemuka yarahemutse. None se buriya ni muzima nicyo ndi kwibaza. Uyu ni muzima nubwo yamara umwaka atarya namurekereyo nkamumanura. Ni muzima. Kandi ndeba wagira ngo hari kwa kunda umuriro uba. Uyu ni muzima ndamumanura ari muzima amanuke hasi ari muzima uri ureba. Kugira ngo abantu wenda banabibona ubwo banze manure turebe. Wenda tuvugana ibindi bintu runaka. Abaturage babibonye abaturage bamubonye ahari hari hejuru mu giti. Ndategetse. Uyu wanyangirije ni mukuru wanjye. Ni wanyangirije. Ndabira. Soko genzo kula. Ubu nashaka kugira ngo abaturage bamurebe rwose nta kintu mwifuza. Ariko namwandagaje kugira amenye ko ibyo akora atari. Vayo. Leba. Vayo. Ebyo malazi bya ugendana. Singuyu umurozi hejuru. Vayo. Singuyu umurozi. Vayo. Nguyu. Vayo. N'abaturage bamurebe n'abariya bose vayo mano. Kanyakumira rwose. Sokura bavayo. Vayo. Sigiza nkuko mwazibonye. Izi zose nazisangagaho. Ibi byose yambaye. Nguyu rwose. Nuyu nta wundi nuyu iterambere ntarigira rwose ntatera imbere nk'abandi. Utamukubitanye abo kwihanira bibye. Nuyu rwose. Nuyu. Reba rero. Koma naci. Urabona ibi bintu yalaje abitereka hangaha ntago mwasanze ibi bintu hano ibi byose yajyarazana ibi byose yajyakoresha mani hora ubu ma ndategetse uyu niwe wabakoreye ibintu bibi uyu niwe wabamariye amatungo uyu niwe wabamariye abantu kandi n'umuvandimwe wawe izi ngizi nico bita akayayana. Izi nkoko nizo zimufasha gutanga ico gitambo agatangiraho igitambo akakubansikura ndagaciye ndategetse ndebera ureba yambaye rero nibyo bita uruzi yarazinze inka kugira ngo inka zitazagira ute zitazigera zibyala ngo inka zizaguke agira ifamu nini ntabwo ifamu yayibona rero iyi ngata ifite wayibonye iyi ngata ni ukuzinga yarazinze ifamu yazinze n'umuryango ntago babakororoka ntabwo bishoboka zikimazi ntizifata zimwe ntizigira ute niki rwose niki nta kintu cyanyangirije aya maruzi yazanye byose cyakoresha ndategetse mu gihe kita sokula uyu no mulozi rero kasha ubulozi yabukuye mu busozo mupaka wa Rwanda n'Uburundi mu busozo n'uyu murozi n'uyu abaturage mu murebe dore nguyu ntacyo twagireho ntacyo twagira n'uyu murozi nguyu mwansabye kubahereka murozi ibi byose n'amahembe ibyo twasezeranye murabifite icyo nari ikibazo 600 musigaye mu birambike hano ndabishaka umurozi wanyu ntabwo mumuzi no murozi uyu niwe wakoza amakosa niwe wabazengereje sokula bare ariko agaragara ku manywa yihangu nguyu hanyuma ubwo ndi kuvuga ba nyiri ifamu bagenda bitirira umwanzuro rero icyo nari nshaka kwa rukumenya umurozi uwariwe kugena rubanda bamumenye bamwirinde kuko ngize ikibazo nsanga ni mukuru wanje kuko ntago mfite uburenganzira bwo ngo bamwice bagira uti abaturage babibonye namaze kumwandagaza ku manywa yihangu ntacyo dupfa rwose namufata nka mukuru wanje nta sambu dupfa ntaki yagabanye nk'abandi duhisambu aragabana turahuza ubwo nta kindi kintu nje mpfaga nawe icyo bikorera rwose sinkizi ariko ku bwanje jewe ntago ubu yamaje kugaragara rubanda bamubonye bose bamubonye nta kindi mwifuzaho yamaze kugaragara mu maso y'abantu uba yamaze kugaragara rero nagende ubwo nawe yihane nta kindi mwifuzaho niba ari yihane ubu yagaragaye asaba imbabazi azasabe n'aba baturage asabe njyewe nka muganga rero iyo bansabye kubafasha ndabafasha iyo bambwiye ngo hana ndahana kandi gatanga igihano kifatika
bishatse ko inka zirahari kuzicaye barazimaze. Icyo mbabwira rero uyu mugabo kubera ko bavuga ko ari umuvandimwe ntabwo twamuhaje hano kibi. Icyo dukora no kumwambura bino birozi yakoreshaga, bamara kumwambura birozi yakoreshaga bita mu masangano hanyuma tukatsirika urugo rwabo. Ntabwo uyu mugabo azongera kuroga ukundi kuko ndabimwambuye ndanaciye icyo bita agacanzira ndamufunze. Ibi birenge bye ntabwo bizongera gukandagira aho aroga, ntabwo bizongera kuba. Namwe mwese murebe n'abandi baturage rwose uyu muntu icyo muganga asabye, mushaka gufata umujura mumbwire, mushaka kwishurizwa babambuye mumbwire, ababuze urubyaro mwese mubimbwire. Yego nukuvuga ngo ngewe ngira nimero bagomba kumamagara. Hari indwara tuvura zindi, ntabwo dufata abarozi gusa, tuvura icyo bita inyatsi, tuvura inyatsi, tuvura ibitegano, tuvura ibitega, tugarura ibyibwe, dutanga urubyaro. Indwara zose ukuzizi ndebaho, kandi ntabwo mvura abanyarwanda gusa, mvura nabi wacu muri Tanzania kuko ngewe inkomoko yanjye ni muri Tanzania mu karagwe k'Abahinda ku mwami bitaga Kavuna ugisekuruza cyanjye gikuru ni kwa Kavuna muri Tanzania mu karagwe k'Abahinda. Urumva rero ko nge navura abanyarwanda gusa, mvura isi yose. Iyo mamagaye ndakuvura nkagufasha. Iyo mbwiye ngo ndi muri Amerika, ndi muri Australia, ndi mu Burundi, ndi muri Kenya, ndahehe hose kwisi hose jewe ntumihembe ryanjye karimi kamwe karimi kambizi hari to ligahita rigenda rikajya gufasha umuntu umbwiye ikibazo cyawe ndakuvura ibyo waba urwaye byose n'urushwima n'amadiabete n'imitima turabivura byose nta ndwara ntavura. Ukeneye rero kugira ngo mumbone nge mbafasha, nitwa Dr. Onyango, ndo muvuzi wa gakondo ukomoka muri Tanzania, ndo mugabo ukora ibidasanzwe, ndo mugabo ukoreraho kandi ibyanjye mbigaragaza mu minota 9, kuva ku minota 9 kugera ku masaha 9 mbangaragaje byose. Umurozi rero kumufata we ntanga iminsi 3 y'igihano akaba ari ahantu umuhagaritse. Yego ubu nawe yarashonje yarumvisha, nabwo azongera kuroga mu buzima, ntabwo uzongera kuroga, ntabwo uzongera kuroga. Oya Dogita wagikubita kuyana ntago biba byo. Umwanzi w'umuntu ni wo mu rugo rwe koko abibonye rwose. Inka zanjye ziba zitagutanga umukamo n'inzara y'umutunga kino giti ndategetse n'izina ry'abakurambere ndategetse none tumurekure, nta kindi kintu mumwifuza mumurekure. Jewe kubera ko namaze kumwana